Itorero barabatoreraga kuko batari bazi kwandika. Urabona ari kumwe n'umutorezi. Yego, yari yegereye. Umuntu yajyaga gutora afite n'umutorero. Dutangire. Yegeka kuri ariya ari mu bintu bizakureba. Ikibazo kiri tekinike umuntu yakibaza. Okay. Muri iki cyumba rero, ikindi twababwira ni uko murabibona hari ibintu bimeze neza hano, bitunganyije neza. Murabona n'ibindi ubu usa nkaho biri mu kajagari hariya. Biriya rero ni ibyo tutaratunganya, turagenda tukazana biriya. Murabona ko dufite aho dukorera tukabitunganya. Buriya n'ibi byose ni uko byari bimeze, tukabizana hano tukabitunganya. Twamara kubitunganya nibwo tubizana muri aya masherufu hano, tukabibona ariko bimeze gutya. Gusa uravuga iki ko yari yarayimpaye? Hano ripoti yo muri 74. Utaravuka niba ndora neza. Njyewe uyu mwaka ukurikiyeho se ko washyira ukurikiyeho ko nari Si icyo ngicyo nagiraga. Archive rero urumva ikimara ikaguterekayo nk'aho wari uri. Yeah. Esa. Huh? Oh, uri kugenda ase amafaranga nyaryo ryari Tuyasangiye. Kuru urabizi ko ndya bike. Kungana hose. Tubona nyaryari. Abayobozi. Yes, dukomeje dutembera rero ishyinguranyandiko y'igihugu, tureba umurage dufite, uburyo ubikwamo mu ishyinguranyandiko. Tumaze gusura ibice bitandukanye birigize, nuko reka turebe aho dushyitse. Nazo rero procédure ni imwe, tubikora kuko izi nazo ziri mu ikoranabuhanga. So, ivuye muri dissemination ihita iba digitalize, ikabona kujya mu mashuri. Uburyo n'undi wese ashobora kuyibona aciye muri za link babahaye, ashobora kuyibona. Yenda n'iyanze gufunguka kubera ko asaba yenda ubundi buzi, ubundi bubasha, akatubwira, noneho tukareba niba yemerewe kuyibona, kuko inyandiko zose zo muri archive ntabwo buri wese yemerewe kuzibona. Yego, arayireba rero akayigira, utabizi akatugeraho hano, tugakora nka bwa buryo twakoraga hariya hepfo n'ubundi, tukajya muri système tukamushakira ibyo yifuza, tukaza tukabishaka tukabimushyira aho abisomera. Niba ari na kopi afata akayifata, hanyuma tukagarura original yacu. Yego. Hari nk'inyandiko usanga rimwe na rimwe no kuzikoraho bitemewe. Tujya tubona nka Bibiliya y'Aborthodox, uburyo Etiyopiya ifatamo. Mwebwe ni izihe paramètres mufite kuri uwo muntu mushyiriye inyandiko, ku buryo ki kuwibungabunga kwayo n'ejo n'ejo bundi byaba ntacyo kibazo ufite? Uko mubona, murabona uko nambaye ndi hano. Ni ukuvuga ngo turi hariya hepfo siko nari nambaye, ariko niba njemo hano ngomba kugira. Usibye n'inyandiko twaba turinda, natwe ubwacu ni ukwirinda, kuko n'inyandiko ubwazo zigira ibindi bibazo zishobora kudutera, nazo zigira umwanda, cyane cyane nko guhumeka, impapuro ziba décomposé. Rero kugira ngo turinde inyandiko zacu cyangwa se na bya bikoresho biriho amashusho n'amajwi, nabyo mwumva ko ari ngombwa kubirinda. None uwo muntu nawe tumuha ibyo byiza akajyana amafaranga. Murakoze. Ubuzi byo kwangirika, décomposition. Ibi nyandiko zirunze muri ibi ntimushobora kujyamo mugasanga zarangije, zarangiritse, Ngo cyangwa birajyana. uko muzikubita umuti? Cyangwa icyumba. Ubundi habaho muri archive, ntabwo twababwiye ibintu byose bikorerwamo. Buriya mubona iyi ari produit fini iri aha ngaha, ariko haba hakozwe ibintu byinshi. Dukora n'ibyo bita fumigation, duteramo imiti. Kandi noneho ikindi kiyongereyeho, ntabwo tubika mu mabogisi, bogisi iyo ari yo yose. Hari bogisi nyine zagenewe archive, bazita boîte à archive. Izo rero bogisi ntabwo zishobora kwangiza inyandiko, kubera ko nta acide yo kwangiza inyandiko, zikozwe ku buryo bwihariye bwo kubika inyandiko. Nyine ibyo ni byo dushinzwe gukora. Nkanjye ushinzwe preservation, nibyo nshinzwe gukora. Dukora buri munsi, buri munsi dukoramo isuku, buri munsi tuza kureba niba nta kintu cyaba kijemo kidasanzwe. Mu gihe runaka Ntabwo dukora bimeze neza. fumigation y'icyumba. Uracyari Oscar nisi? Hari imiti nyine Buri gihe twize kuganira, mubwira amahirwe ari muri cultural innovation. Hanyuma hakaba n'ibikoresho bireba ubushyuhe burimo, ubukonje burimo, ibintu kirimo, kugira ngo nyine ibintu bigume bimeze neza. Ntabwo rero twababwiye ibikorwamo byose. Muri archive habamo imirimo myinshi burya, ariko nuko bimeze, nta mpungenge yabyo, kuko iyo urupapuro rwagiyemo ruteye umuti, rukinjiramo hano muri boîte à archive yabigenewe, nta kintu cyo gishobora kuba. Igisigaye ni ukubirinda umukungugu, ni ukubirinda utwo dukoko, ni ukubirinda amazi, kuko amazi burya niyo mwanzi wa mbere w'inyandiko n'imiditi. Ibyo ngibyo rero iyo tumaze kubikora, ikaba irimo hano, iba ari safe, niyo yamara imyaka ingahe nta kintu ishobora kuba. Murakoze. Dufite rero Boshya we. Sorry, sorry, sorry. Aha rero ni kimwe na ziriya tuvuyemo hariya, ariko noneho mu gihe cy'ubukoroni. Ni ukuvuga ngo uru ruhande turimo ni urwo mu gihe cy'ubukoroni, urwo twabanjemo ni mu gihe cya nyuma y'ubukoroni. Hano ni inyandiko y'urupapuro, hano ibitabo. Ni ibitabo bikozwe mu buryo bw'ibitabo. Harimo rero byinshi, harimo nk'aha ngaha harimo ibyemezo byafatwaga icyo gihe muri ayo mabirote, harimo za Moniteur Belge, ubundi zari za Rwanda, Urundi, za Moniteur Belge, za Katanga, kuko icyo gihe u Rwanda rwari rugifatanye. Hano rero hari ahantu mubona ibitabo, ariko ubona ko ari bishyashya, sorry, ubona ko ni iby'icyo gihe, nibyo tugiye kubasobanurira. Mu byo dukora harimo na restauration y'ibitabo. Ibi ngibi nabyo ni nk'ibi ngibi byose, ahubwo ibi ngibi nibyo duherutse gutunganya. Ibi nibyo duherutse gutunganya, ariko bitabujije ko ni kimwe n'ibi ngibi byose, kandi uwo murimo urakomeje. Ni nayo mpamvu mubona hano hari aho bigiye bitari, mubona hatarimo ibintu biri hari inyuma, murabibona, ni inyuma murabibona, ni inyuma murabibona. Ahangaha dufite carte routière de territoire du Rwanda Urundi. Ikarita y'imihanda. Aya makarita rero mubona gutya, murayabona ameze gutya, uranayakoraho urabona nta kibazo biteye, ariko siko aba ameze. Ni umurimo umwe dukora muri archive. Amakarita buriya ntabwo ari uko ameze. Aya nayo twatunganyije kugira ngo tuyasubize ubuzima, kandi noneho arusheho gukomera kugira ngo azashobore kubika amakuru igihe kirekire. Murabona ko n'ubundi iyo bakora amakarita ntabwo bakora, ariko ashobore kuzamura. Navuga hano mwabonye nyine ahandi hagiye hatarimo ibintu, mwakibaza mutese kuki hano ho mwagiye muhareka, hano mwagiye muhareka. Ibi ngibi nibyo twakuyemo kugira ngo tuzabisanishe bizase na bya bindi. Murabona ko bishaje cyane. Aho kugira ngo ariya amakuru arimo yangirike, niko tubikora, tukongera tukabisana, tukabisubiza ubuzima nka bigase na biriya mwabonye ko bisa nkaho ari bishyashya, kandi mu by'ukuri nabyo ni nk'ibi ngibi. Muri ubutaha nimugaruka muzasanga ibi nabyo bisa nka biriya. Ubwo ni kimwe n'aya makarita? Yego, ni kimwe n'ayo makarita. Wow. Ese hari ikarita mwaba mufite yo mu gihe cyo kwanda u Rwanda? Ndavuga ko inyinshi tubona hakurya y'Ikivu ntabwo zihatwereka, kandi amateka tubwira ko kugera za Rucuru n'ahandi. Turazifite, u Rwanda rugera muri za Rucuru. Ndaje ejo. Karibu rwose, karibu. Ibi ni ama sample, ni ingero twagiye tubaha, ariko dufite inyandiko rwose nyinshi. Muzadusure mwitonze, tuganire, tubereke n'ibindi bindi dufite. Yarakoze cyane, wow. Ndumva rero ari ibyo ngibyo twari dufite byo kubereka. Ahasigaye ni ivumburamatsiko, muzaze. Murakoze, murakoze, wow. W'Umuromani wazanye. Gusoma yitwa. Karibu, karibu. Ari permis ya Uganda. Permis. Dufitemo n'amabuku. Bivuze ko hari n'izo muba mufite z'abantu Dore n'ikarita ndanga ya kera. Irangamuntu. Irangamuntu.